icyo nenga nuko Albert ashaka ko Sadat afata Nsengiyumva nkuko amufata mu bantu akwiye kuba yumva baramugiriye nabi akanabivuga tukanabyumva akwiye kuba avuga ko se niwe mugira nabi wambira agiye nabi societe ni nawe wamwambitse icyo gisebo hanyuma abandi abibaza abandi arabyishyuza abandi hari undi byishyuza nta muntu wigeze abwira se ngo akore genocide numviza avuga ngo ibintu byararangiye se byarangiye n'ibiki byarangijwe nane hagati ya nane nacyo se kiraza kuba impaka ko za dejeni créer zo yashyize muri iki gihugu bakagisenya abantu bakitwa abahutu abandi bakitwa abatutsi ku manywa yo hanga abantu bagatema abandi kubera iki akeneye umwanya wo gukomeza kujya guta igihe ngo bavuze se no ise akwiye kuvugwa uko ari nta n'uzanamuvuga neza. Ibihe byiza umuntu ukurikiye Ukwezi TV waba uri mu Rwanda mu bice bitandukanye cyangwa se uri no mu mahanga mu bihugu n'imigabane igiye itandukanye. Ibiganiro byacu bigenda byibanda ku ngingo zitandukanye kandi nushatse kubitangaho ibitekerezo nabyo amarembo abafunguye. Tugiye kuganira n'umuntu yitwa Maître Bayingana Janvier kuko mwabyumvise ni Maître nyine n'umunyamategeko. Tugiye kuganira nawe afite uko yumva ingingo twaganira mu minsi ishize. Twakoranye ikiganiro na Munyakazi Sadat ku bintu yari yatangaje cyane cyane kuri Twitter ku bantu birukanywe muri Niger. Hanyuma twaje kuganira nanone n'umuntu witwa Albert Uwimana atanga ibitekerezo avuga ati Sadat yise umwanda mu gifaransa yakoresheje icyo yise déchets nucléaires ubumara buhumanya. Ati yabyise umuryango wanjye rero nkumva ko yarengereye kuko abantu birukanywe harimo na data yahamijwe ibyaha bya jenoside n'ibyo ariko yakoze igihano cye arakirangiza. Kumwita umwanda bivuga ko nanjye ndi umwanda umukomokaho n'umuryango wacu wose ari umwanda. Ariko ibyo mu mboni za Maître Bayingana hari ukundi nawe abyumva. Ni impamvu turi kumwe uyu munsi kugira ngo turakwakiriye. Nibyo rwose nshobora kubyumva nk'umwe muri bombi umwe muri bo cyangwa nkabyumva mu buryo buri hagati ariko ibyo byose mfite uko mbibona. Uko mbibona nuko mu by'ukuri Theo genocide nk'amazi ntihumura iri colorless iri tasteless bya bintu byose wagiye wumva ntigereranywa ntihumura ntihendahendwa ntishakisha ntibembereza ntibyinirira. Genocide cyangwa genocide ni ikintu cyabayeho kigira ingaruka ku bantu, kigira ingaruka ku muryango nyarwanda, kigira ingaruka no ku isi no ku kiremwamuntu muri rusange. Ntabwo nge ntekereza rero yuko abakoze genocide ko gukora genocide ni choice uguhitamo umugambi babikanguriye bose batabikoze n'umugambi yise. Niyo mpamvu abantu bose bakanguriye gukora genocide batayikoze. Vuga ngo bahisemo rero byanga bikunda bigomba kubagiraho ingaruka, bikagira ingaruka ku babakomokaho babyemera batabyemera. Iyo rero umuntu agize icyo avuga ku bakoze genocide akagira icyo avuga kuri genocide, ntago abatarakoze genocide muri rusange ku mpamvu zitandukanye bo banze ayo mahitamo cyangwa se abakorewe genocide bakwiye guhitirwamo amagambo cyangwa bakwiye guhitirwamo uburyo bumva iyo genocide cyangwa bafata abayikoze. Aho rero nge niho numva kuba Sadat nk'umuntu ku giti cye ko nanjye ni umuntu ufite ibitekerezo byanjye mfite uko mbona ibintu agereranya
abakoze genocide, abahanijwe icyo cyaha, abagikatiwe, cyangwa se wenda n'abakigizweho abere mu buryo buri debatable, akavuga ati aba bantu njye ndabona ari deshe nucléaire, ndabona ari deshe. N'uburenganzira bwe niko abyumva, n'opinion ye niko ayumva. Albert wavuze nyango n'umuhungu wa Anatole Nsengiyumva, wari Lieutenant Colonel yewe bari ingabo. Ikiganiro cye naragikurikiye ariko nashoje ntumvise wabita iki. Abita abantu Sadat we Sadat afite ko yabize, abita ko ari umwanda udakwiye kugeraho. hanyuma wabita iki? Abita abantu. Okay, reka twumve noneho umwanda icyo ari cyo. Umwanda ni iki? Umwanda ntabwo ari ibintu byanduye. Umwanda ni uruhare n'ingaruka abo bantu bagize mu gusenya umuryango nyarwanda no kurimbura ikiremwamuntu. Ibyo ni byo bita umwanda. Ngira ngo njyewe ntabwo nabivuga nka Sadat, ariko hari abantu bashobora no kubibona ngira ngo bashobora kuba ari amagambo yabuze abigereranye. Ahubwo njyewe nta nubwo njyewe umuntu wakoze genocide warimbuye miliyoni y'abantu, wishe abana, wishe impinja, wahoye abantu ibitekerezo byabo, cyangwa washyigikiye umugambi, nta nubwo njyewe n'ubu sindabona amagambo mukoreshaho. Ninyabona nzayakubwira, ariko aya magambo ninyabona ndacyashaka, nzashaka amagambo akwiye, ninyabona nzayakubwira. Ariko icyo nashaka kukubwira cy'ingenzi ni uko atari guca nk'amabere, atari igikuba, atari igitangaza cy'uko umuntu agira uburyo yita umuntu wakoze genocide. Noneho rero reka twumve haza kuza ikibazo cy'uko umwana avuga ati no, dadi ntimumuvuge, data ntimumuvuge. Ntabwo bavuga ngo ntibamuvuge, arasugestinga abantu uko bamuvuga, uko bamubona, uko bamwumva. Ni byose ntabwo ari umwarimu mwiza ukwiye gutanga amasomo y'uko abantu bafata se. We icyo ashobora gukora ni kimwe gusa, ni ukwitandukanya n'ibikorwa bya se. Kandi muri sosiyete tuzi abantu b'urugero rwiza. Nawe yitandukanye nabyo ariko kubera ko njye ntabwo nabyumvisemo mu kiganiro mwaganiriye, ntabwo nabyumvisemo. Ahubwo yaje kutwumvisha ko isi ari umuntu usanzwe muri sosiyete nyarwanda. Nibwo butumwa yaje gutanga. Aravuga ati data ni umuntu usanzwe muri iyi sosiyete, umubyeyi wanjye, ibyo yakora byose, uko yabikora byose birarangira n'umubyeyi. Njye n'abari abantu bose, izi mfubyi zose zibarurwa bagiraga ababyeyi, nubwo bataba bari Lieutenant Colonel ariko bari bafite ababyeyi. Bagira ngo se nabo bamwite dadi nk'uko amwita. Icyo nashatse kuvuga ni uko nashatse kuvuga ko ari ingero nziza z'abantu muri sosiyete yacu bafitanye n'amasano n'abakoze genocide. Nanashima by the way, bo bagaragaje stand. Twabonye abana, twabonye ababyeyi, akavuga ati jyewe umubyeyi si ngombwa ko nirwa mbarondora, ingero bazizi ni nyinshi. Hari n'abagiye bavuga ati mama afite imitekerereze, data afite imitekerereze. Ibi bintu ntabwo ari byo. Ariko we aje kutwereka yuko kuba se yarakoze genocide akakatirwa burundu. Reka nkubwire Theo, yakatiwe imyaka 15. Yes, ariko ku rwego rwa mbere yakatiwe burundu. Twese twari duhari. Umunyamategeko biraza kunyorohera. Ijyano yakatiwe tubara 15 kubera ko icyambere cyabaye itegeko. Yego. Yarajuriye. Yego. Bamukatira 15. Agirwa umwe ahabwa umwaka 15. Yego, muri criminal record ye nta hantu harimo ko yakatiwe burundu. Sawa. Harimo ko yakatiwe 15. Kuri njyewe byose kuri genocide ntabwo uyu munsi mvuga nk'umunyamategeko, ndavuga nk'umunyarwanda. By'amategeko tubishyire ku ruhande kuko amategeko ni nkoko n'amagi, sibyo? Ntabwo tuzi ikibanza hagati y'amategeko n'ikibanza hagati y'amategeko na politike, ni nkoko n'amagi, ntabwo tuzi ikibanza Theo, sibyo? Ariko kuri nuko wakora genocide ugahanwa umwaka umwe, wakora genocide ugahanwa burundu, wakora genocide ugahanwa imyaka 15. Perception muri society
ntikivuze. Amategeko ni uburyo bwagiye bushyiraho gusa kugira ngo bagende bareba uko nyine umuntu ava cyangwa asohoka muri sosiyete, ariko bwa busembwa ni bwa bundi gukora genocide no gukora genocide. Navuze nkubwira ko iri colorless iri tasteless, ntabwo ari ibintu abantu bagenda bahenda. So niba yaza gukatirwa, yakatiwe burundu, kuki se yakatiwe burundu? Bara nawe warabacamanza Theo, sibyo? Abamukatiye burundu nawe warabacamanza biza amashuri amwe nariya. Ku bwawe umuntu reka twirengagize ko ntabwo tujya mu mategeko, nakubwiye ko tutajya mu mategeko. Umunyamategeko nanjye sindiwe, ariko nzi amwe mu mategeko. Ndashaka kubivuga nka Sadat, nka Sadat utari umunyamategeko, wenda wakorewe genocide cyangwa utanayemera, ushobora no kuba utarakorewe na genocide utanayemera uyirwaye, wabyumva ate? Yumva yuko umuntu wakatiwe burundu cyangwa wakatiwe imyaka 15 ku cyaha cya genocide afite uko mufata, ari nayo topic. Ariko amategeko ntagagenewe abanyamategeko gusa, agenewe natwe abaturage, kuko umunyamategeko abazafasha abaturage kuyapurika ariko cyangwa se kuyasobanukirwa, ariko amategeko agenewe rubanda. Nkanjye nka rubanda uzi amategeko, nzi n'ingingo zimwe na zimwe nicyo zivuga, nzi ko ikintu bita presumption of innocence, presumption of innocence irakomeza, cyangwa se mu Kinyarwanda gufatwa nk'umwere mu gihe utarabihamwa n'urukiko, irakomeza urayigumana kugeza n'igihe ukatirwa burundu, ukajurira ukaba umwere, ukomeza kwikuba umwere. Nubwo habayeho yuko wigeze ukatirwa burundu, urukiko wajuririye rukagaragaza yuko uri umwere, ukomeza kwitwa umwere. Niyo mpamvu igihano umuntu yakatiwe kikajuririrwa, agahamwa ikindi kiri munsi yacyo, icyo yakatiwe gikurwaho. Ayo mategeko, kuko turi mu isi igendera ku mategeko, ntabwo ari u Rwanda gusa, ntabwo turi buyirengagize. Yego, umuntu hamwe n'ibyaha, cyane ko hamwe n'ibyaha criminal record ye tukaba bimeze uko nguko. Ariko uwo bitahamye ntabwo twamwanya icyaha urukiko rwakuyeho, kuko hari ihame rivuga ngo icyemezo cy'urukiko gikorwa n'undi rukiko. Rega nubwo tiza amategeko turayazi. Yego, barayazi cyane. So icyemezo cy'urukiko giteshwa agaciro n'ikindi cyemezo cy'urukiko. Iyo ujuriye urukiko rugafata icyemezo cyandukanye n'icyo ubwambere rwafashe, ruba rutesheje agaciro icyambere. Ntiduze gushingiraho ku kintu cyateshejwe agaciro n'urukiko. Yego Theo, cyo nashatse kukubwira, ndakumva icyo ushaka kuvuga. Ni umunyamategeko usanzwe arabyumva. Ni logic isanzwe mu mategeko. Abongereza ni bavuga ngo law and logic sleep in the same bed. Nk'abavuga ngo biba birara mu gitanda kimwe. Ni debate bazabiganira. Icyo ni ikindi, ariko icyo nashatse kukubwira, aha turi muri logic ntituri muri law. Nicyo nemeye, nicyo nemeye cyuko iyo mvugo y'abongereza ntayemera. Ntabwo amategeko na logique bijya bijyana. Ari divorcing. Ahubwo ntibibana. Era divorcing. Hari ingingo n'ikindi kintu tuzaganiraho. Amategeko na logique birahabanye. Kuko ubu urabizi umunyamategeko, ubwo uyu muntu ngo waruzi yuko umuntu afashe umwana ku ngufu mu Rwanda ashobora guhanwa birenze uwamwishe. Siko bese amategeko n'ibihari, yari ingingo z'amategeko zimeze gutyo. Sangwa afashe umwana ku ngufu ni burundu idashobora kugabanywa. Noneho hari uwamwishe ushobora guhabwa 15. Sike urumva wayirenze. Nakubwiye yuko mu nyungu z'ibituganira no kugira ngo dufokasinge tutaza kuganira nk'umunyamategeko. Yego, ndabona icyo nkora aha ndiho ndasesengura ko hari umuntu witwa Robert mwene Nsengiyumva Natora, hakaba n'umuntu witwa Munyakazi Sadat. Ese mwene uwo ntazi, sibyo? Batari abanyamategeko, batari abanyamwuga, bagize ibyago, amahirwe make yo kuvukira muri sosiyete yayobowe n'abantu bahisemo gukora genocide, bagize choice. Uyu munsi iyo Munyakazi Sadat yumvise inkuru ivugwa yuko hari abanyarwanda birukanwe muri Niger, bari bajyanywe bahamijwe genocide cyangwa bafite aho bahuriye nayo cyaha cya genocide, abyumva ati, avuga iki, atekereza ati? None se Albert we utekereza ugira ikibazo ku byo Munyakazi yamubwiye, we ashingiye kuki? That's my logic. Niyo mpamvu nakubwiraga ngo isi yakatiwe burundu, hanyuma nk'uko wabivugaga aza gukatirwa imyaka 15 ku mpamvu naza kujyamo, tutari ngombwa ko tugiramo wena niba ngombwa igihe kizagera naziriya manza tuzazisesengura. Sibyo tugende turangwa yari burundu bigenda gute, hari nibyo bakuyemo,
hari n'ibindi bizajya bigaruka ko imanza zishobora no gusubirishwamo. Ariko noneho turi uyu munsi tuvuga Albert ikimubabaje, umuntu wumvise Albert yababaye yatabaza ati rwose nimumbabarire, uyu muntu yamvuze nabi, yavuze nabi umubyeyi wanjye, byambabaje. Nicyo nashatse kuvuga, mvuga ngo uko ubona Natore Nsengiyumva yakatiwe burundu, yarangiza agakatirwa imyaka 15, wenda iyo biza gukomeza iyo amategeko aza kubihagarika yari gukatirwa nanone burundu, yayikomeza bikazaba na burundu bikakomeza. Nuko amategeko afite uko yabihagaritse, kandi ayo mategeko yashyizweho n'abantu. Yego, ariko mu kujurira ntabwo tuganire nk'abantu basanzwe. Iyo buranye babiri umwe atajuriye nuko ubunyuzwe n'igihano uwo mwaburanaga. Uwanyuzwa ninde? Uwanyuzwa ninde? Muri ya rubanza rwa Natore ubona yanyuze ari nde? Yanyuzwa ninde? Tekereza Natore. Natore kuba yarakatiwe burundu akajurira ahabwa 15 azi ko ibyaha yabikoze yaranyuzwe kuko byavuye ngira ngo abizi ndibare icyabihagaritse nuko nta zindi nzira zari zihari. Sibyo? Nakubwiye ngo iyo zahari inzira zateganyijwe mu mategeko zituma bakomeza, twashobora kugera ku kundi kuri kurenza uko twabonye. Hari igihe wenda no kuba umwere, hani igihe ari guhamya burundu, hani igihe ari kugabanyirizwa, wagiye ubona bagiye zisubirwamo n'izindi zisubirwamo. Ariko icyo nashatse kuvuga, iki ni igihugu twese tuzi, tudafite n'umuntu ukitwigisha cyane burya. Sibyo? So kubwawe rero kugira ngo abadukurikiye baze kubyumva neza. Yego. Albert Uwimana umuhungu wa Lieutenant Colonel Nsengiyumva Natore, mu byo twaganiriye namubajije ni se abakwita umwana w'umujenosideri ubafata uti? Arabyemera ati ndiwe papa yakoze jenoside simushyigikiye. Akavuga se hari abantu bakoze jenoside hanyuma abana babo bakajya bagaragaza ko isa nkaho itabayeho kugira ngo icyasha kitabajyaho, abo yitandukanya nabo. Ati njyewe icyaha ni gatozi, nemera ko papa yakoze jenoside, ni umujenosideri. Sibyo? Icyo ntemera n'uburyo Rwanda mufata ntago ari icyo. Icyo ntemera ntabwo ingaruka zayo ko nyuma yo guhanwa akaharangiza igihano cye, Sadate yavuga yuko ari umwanda udakwiriye kugera ahantu cyangwa se kwakirwa ahantu ahari hose ku isi. Nyuma nabwo yakatiwe igihano cy'urupfu, atubwo yavuga yuko akwiye gupfa, kandi yakatiwe igihano ngo nakirangiza asubire muri sosiyete. Nuko wabyumva ibyo ubinengaho iki? Icyo nge nenga nuko Albert ashaka ko Sadate afata Nsengiyumva nkuko amufata. Icyo nenga, icyo Albert yagombye kuba azi ko ise yabaye umwanda kuri iki gihugu, ko ise yashenye iki gihugu, ko ise nta kindi amara iki gihugu, ko tumaze imyaka 30 n'ubu tutari twumva ko se hari icyo yahindutseho. Abahindutse turabazi, ntitwari twumva ko uyu munsi se yarwanyije, yagiye atanga n'ingero nyinshi, avuga abagiye mu gisirikare, ababanye na se. Iyo ni stati yabo yihariye, bo bafite icyo bagaragaje, kandi na se yashobora kugikora, ntabwo yagikoze. So nkavuga rero ko uwe niba yumva nk'uko abivuga, niwe uzi biri mu mutima we, nta nubwo namushinja bitari byo, akumva atemera genocide. Ayemera. Ndavuga akumva ayemera ko yakorewe genocide, yakorewe Abatutsi, akumva ayemera. Akumva nta n'impamvu bagombaga kuyikorera. Akumva afite gahunda yo kubaka, gufatanya n'abandi banyarwanda nk'uko nyine byanabigaragaye mwajya mugaruka ku biganiro bitandukanye n'ingingo zitandukanye. Ntakwiye kuba yivanga mu byasi, ntakwiye kuba ahatira abandi bantu kumva se nk'umuntu wagize ibyo amarira iki gihugu, cyangwa niba ajya kumuvuga bumve bishishe. Kuki umuntu ajya kuvuga umujenosideri akumva agomba kwishisha? kabone niyo umwana we yari umusirikare, numvaga avuga ngo ari umusirikare muri RDF,
Kimusega mu 1997 jenoside yakozwe mu 1994 yagiye kuyihagarika se ku buryo attribute tuza kumuha yagiye mu gisirikare nkuko n'abandi bajyamo icyamujyanye sinkiza iyo yagisobanura kandi abamwakiriye niyo bazi impamvu bamwakiriye ibyo ntabwo nza kubijyamo ariko ntabwo kuba yarabaye umusirikare hano nza kumva nawe bihuriye na genocide niba yarakundaga kujya mu gisirikare se cya leta ubundi ko hari igisirikare kimwe cya leta yari kujya mu kihe kindi ushobora kuba atarashaka kujya mu nyeshyamba akajya mu gisirikare cya leta cyari kimwe ibyo ni choice ye still ni guhitamo kwe ariko biraza guhindura iki ku buryo tubona se biraza guhindura iki ku buryo Sadate abonamo se bitumariye iki Mani magambo kugeza uyu munsi twavuze kuri abantu babiri kandi abantu babiri ntabwo abantu be kumva nka individuals impande ebyiri ubyumva nka Robert n'ubyumva nka Sadate reka twe kubita abantu personal n'ibitekerezo byabo ihande by'abantu babyumva nk'abo ngabo nuko babyumva uri ku kiye gihande ushyikiye uko Sadate abyumva nawe ushyikiye ko umva ko abantu bakoze jenoside nka bariya ari umwanda déchet nucléaire udakwiye kwakirwa ahantu hariho hose ku isi mbere yo kujya aho ngaho yo gutekereza uko mbyumva cyo nakubwiye yuko reka mvuge genocide ne kuvuga bayikoze hanyuma nawe igisubizo uraza kukibona uze kukishakira mu ijambo ritegura iki kiganiro cyangwa risoza nawe uzabishaka genocide ni iki muri societe singenga bitekerezo surwango rurenze rurandwa urimo abantu ntabwo ariko bimeze kandi nta mpamvu ubazize uko bavutse cyangwa ubwene gihugu bwabo cyangwa n'ibindi bitandukanye sicyo ninde se ibyo se ntabwo ari umwanda ubwo iyo ni isuku se birayubaka se birubaka umuryango cyangwa birawusenya mbere yo kujya kureba ko uyu munsi ibyago wenda ari uko Albert yagize amahirwe agasanga ari ku ruhande rutakoraga kuko se yari umusirikare akoresha imisoro y'abanyarwanda afite imbunda akora ibitanga akora afite izo mbaraga za leta akahuka mu baturage batazi gusoma no kwandika akamuka mu mpinja zitaravuka agasenya so yagira ngo Albert yari kubaho iyo Nsengiyumva aba ari mu ruhande rwahigwaga yari kubaho nabo bari kubaho yarokotse sibyo uyu munsi we aricara ati nagiye Kongo ndayizenguruka ndataha maze gutaha njya mu gisirikare nkora neza abantu barankunda data ni umusaza yarahunze nagaruke ni umunyarwanda ntahandi akwiye kubaho yeza kubivuga uyu munsi ise yarabikoze atyo iyo debate nta nubwo turi kuba tuyifite niba rero Albert ashaka kwitwara nk'umwana wa Mandela cyangwa ya Nyerere cyangwa wa Kwame Nkrumah n'abandi freedom fighters tuzi nta kuri nkora rutonde hanyuma kumva abantu bazamufata nk'igitangaza cyangwa bazamugirira impuhwe mbere yuko azigirira abandi yarangiza kumva ngo ibintu byararangiye njye numviza avuga ngo ibintu byararangiye se byarangiye n'ibiki byarangijwe nane hagati yane nane giheki ntabwo wemera nshaka kubaza kugira ngo wenda udusobanurire neza hari ikintu ugeze uvuga cyuko cyari gatozi uranavuga nyuma ariko ibyaha byakozwe bigomba kugira ingaruka na Bibiliya bivuga na Bibiliya bivuga icyaha ni gatozi niyo mpamvu ntawamufasha ngo mujyane muri gereza ntawabimubajije sibyo hanyuma ingaruka zarazifite kuko nyine n'umwana w'umujenoside akwiye kubibaza se nuvuga ngo mu bantu akwiye kuba yumva baramugiriye nabi akanabivuga tukanabyumva akwiye kuba avuga se ko se niwe mugira nabi wambere agiye nabi societe ni nawe wamwambitse icyo gisebo hanyuma abandi abibaza abandi arabyishyuza abandi hari undi byishyuza
nta muntu wigeze abwira se ngo akore genocide. Wenda hari abimubwiye simbizi mu bamuyoboraga, ariko mu bandi rubanda rusanzwe rw'abanyarwanda uyu munsi bazima batemera genocide barimo nge nawe n'abandi bose bari ahanga, yaba ari abayikorewe yaba ari abatarahigwaga ariko batabigize nk'umugambi batabigize, fagitire arayihana. Fagitire kwiye kuyiha se na Sadate icyo yatangiye arimo arishyuza se, ahubwo ngiye muri kuba numva n'abandi benshi babivuga ntibashaka kuvuga nka Sadate, ariko ibintu byo guca hejuru numvise hari n'abantu bavuga ngo Sadate ngo najye gusaba imbabazi, nabyumvise bitangazamakuru bimwe. Wabyakiriye gute? Imbabazi zo gukora iki? Zigereranya zo kugereranya genocide n'ibindi bintu bibi tuzi biri ku isi. Nta muntu yahamagariye urwango, nta muntu yahamagariye ko nka Barbera ngo bavugwa, ntiyabahamagariye kumara imiryango yabo, ntiyabahamagariye ibikira byo ati aba bantu ni ikibazo muri societe. Uvuga ko atari cyo azatubwira, uvuga ko batabaye cyo azatubwira. Reka tugaruke muri context yo mu Rwanda, tureke abanjijwe ibyaha urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rwari Arusha muri Tanzania, kandi rwaciriye imanza abanyapolitike n'abandi bari mu buyobozi bukuru bw'igihugu bakoze jenoside. Tujye mu Rwanda aho abakoze ibyo byaha cyangwa se ababikekwagaho baburanishijwe n'inkiko gacaca. Nyuma y'inkiko gacaca icyo twise ubutabera bwunga, abanyarwanda bamaze kuburanishwa bahamijwe ibyo byaha barimo n'abaruharwa ariko bemeraga ibyaha bakabisabira imbabazi, bagiye mu magereza bahabwa ibihano bitoya. Abenshi ubu bari muri sosiyete. Mperuka statistique za RCS, izo mperuka zagaragazaga ko abenshi muri iyi myaka kubera imyaka baragiye bakatirwa, abenshi usanga barimo bakatiwe 25. Ngo mpamvuze muri iyi minsi jenoside imaze imyaka 20 hafi n'8 ihagaritswe, bivuga ngo abakatiwe 25 bamaze igihe basohotse muri gereza. Ubwo n'abandi 15, 12, 10 abo bose bari muri sosiyete. Muri wa mwanda bavugaga nabo ngabo barimo. Harya nigeze mvuga ko ari umwanda? Ntago navuze ko ari umwanda, navuze yuko wabagereranyije nawo. Rega nta nubwo bivuga ngo ni umwanda. Umenye nuvuga ngo nimujyana ikibazo ku mwanda, imyanda igira ibyiciro. Hari ibora, hari tabora, hari ica, hari igihe koresha ibyo yakoreshe deshani kreye igira ibyiciro. Ahubwo harimo imyanda ifite umumaro. Harimo imyanda ishobora kubyazamo ingufu z'amashanyarazi n'ibindi. Ariko ndaje kubwira ko ahubwo igitekerezo, ndavuga ibitekerezo bya genocide nta n'ikindi byakorwamo, nta kindi byavamo, niwe n'umwanda wenda bagira icyo uvamo. Niba nawe mubwira hari igihe nabuze nzashakisha ijambo nzari kubwira nindibona wenda nirya mu hafi, ariko icyo nashatse kukubwira nakubwira ngo nta na rimwe umuntu wese ushyira mu gaciro udafite izindi mpamvu, gushyira mu mwanya w'abandi. Abanyarwanda baca umugani ngo gahaka ku hundi karahandurika. Rega iyi societe yuzuyemo abantu bafite ingaruka zikomoka kuri genocide. Sibyo? Ni igihugu kirimo imiyoborere myiza, niwo murongo igihugu cyahisemo, twese tugomba kugishyigikira tukabibona, ariko abantu bakwiye no kurengera ngo ubageraho bumva yuko sibyo abantu kubabarira umutima w'umuntu warokotse. Ubumeze uti umutima w'umuntu warokotse, ntabwo abantu bafite umutima umwe, buri wese agira uwe. Abihuta, abagenda buke, hari abatinda, hari n'abatazabikora. Sibyo? Hari n'abatazabikora. Igikuru gusa nuko wubaha amategeko y'igihugu. Ariko ntabwo umuntu uyu munsi ari uvuga ngo reka twihutishe, itutwereka ko wababaye, ntuzongere kubabara, ntuzongere kugira ikivuga, uyibabara, bibafata nabi. Kubera iki? Niyo kumva gahunda muri iki gihugu ahubwo nubwo zihari mu itangazamakuru n'abandi zikangurira abo bantu kujya gukomeza gusaba imbabazi, ariko ntibakwiye kumenya igihe bazazihererwa. Bene bazisabe nibitware neza muri societe nyarwanda, ariko bibwira abantu igihe bazazibahera, kuko ntibazi niba bazanazibaha, niba nazibaha ntibazi ko bazazibaha bose.
sibyo? uravuga iki ku mbabazi zo ku munwa ko nabyo bivugwa muri sosiyete nyarwanda ko abakanguriwe iby'ubumwe n'ubwiyunge bageraga bati ibi bintu bahora bambwira ntibindimo ari kugira ngo ejo batazagaruka kumbwira ngo mbabarire uwanyiciye mureba duturanye kamubwire ko babwire ko namabarebe kuzangarukira iwanjye kubimpatira. Imbabazi z'umunwa zikwiye izindi z'umunwa. Umuntu gusaba imbabazi ku munwa ukwiye kuzimuhesha undi muntu, ariko ku mutima sinzi abazagerayo. Icyo ndaba kubaza kubimenya. Rega nkubwire Theo, kugira ngo njye niko mbyumva kandi ubundi waba byumva ubinyuranye n'ibyanjye azambwire, ariko njye numva hari abantu babiri, umuntu wumva atarakoze genocide cyangwa kumva atayishyigikiye biramworoheye, kandi barahari benshi, biramworoheye yuko agira ibitekerezo bijyanye no kwirwanya no kutayishyigikira. Niyo yaba yakozwe n'uwo wagira icyo wapfana n'uwo bavukana n'umubyeyi we n'undi wese biramworoheye, ariko aho ikibazo kizira nuko umuntu atangira kujya kugoragoza akamera nk'aho ashaka gusubirayo. Ariko uziko muri genocide Theo, uziko muri genocide hari ubuzima busanzwe muri iki gihugu. Ntabwo uziko muri genocide amako yabagaho. Uruzi ko byagenze bite? Ubu urashaka kumbwira ko umukozi amako ntiyabagaho? Muri genocide abantu ntibaryabaga mu nzu. Muri genocide abantu ntibagendaga mu muhanda, ariko hari abatarawugeragamo. Harabicwa mu ijoro ku munsi, amanywa ku manywa, kandi muri abo ngabo bari mu buzima busanzwe hari n'abatarayikoze. Muri ya mategeko yawe ntacyo baregwa, nta n'icyo navuze mbareka, sibyo? Hari abo tuzi bagize courage bakayirwanya ndetse bakabizira, sibyo? Barahari. Hari n'abagize uruhare mu guhisha abantu. Ntuzi wagira ngo abantu nabo bajye kwifata nk'abayikoze cyangwa nk'ab'imiryango yabo yikoreye. No, ukuvuga ngo abantu bagomba kubanza kumenya yuko genocide, bakanabimenya no kugira ngo itazanasubira, bakamenya ko uburyo bwo kurwanya genocide ari ukutayihendahenda. Ubu tugiye kureba, tugiye gushakisha les victimes génocidaires. Ubu tugiye gushaka abantu ba génocidaires barengana. Ubu ngubu mu gihe budget zose zabaye kuva genocide yakorwa ku international community, nta budget nimwe ushobora kujya kureba nko muri urukiko mpuzamahanga yigeze itangwa ku barokotse. Ubu tugiye gushaka victime mu gihe nta reparation yigeze ikorwa n'iyo community international, usibye igihugu cyagiye kirwaza mu buzima ubushobozi bwacyo mu mbaraga z'abanyarwanda. Twicare tujye gushaka muri victime génocidaire. Niba abanyarwanda bafite n'umwanya, bizabasaba nk'indi myaka, numva bikwiye kubasaba indi myaka myinshi kugira ngo bazajye kwibuka ko hari umuntu urengana wabuze igihugu kuko yakoze genocide, mu gihe batari batekereza ko hari umuntu wabuze aho aba wayikorewe, cyangwa se wanahabuze wenda ufite imibereho mibi utaranayikoze, umunyarwanda usanzwe utaranayikorewe. Njye niko mbyumva. Hari abanyarwanda beza cyangwa bagaragaje ubushake. Ni gute abantu batakaza umwanya ku bantu bahemukiye sosiyete bakayisenya, noneho biganasubiza n'inyuma n'iyo miryango yabo nk'abo ba Robert? Niba koko yagize ubutwari bwo gutereka njye kurinda igihugu, sibwo yakirindaga? Ntumva mu yakirindaga wa mbere yakirindaga se? Kuse niwe wari umwe mu banzi b'icyo gihugu, sibyo? Njye niko mbyumva. None se niba yafashe iyo nzira nzima akayafashe icyerekezo nk'icy'abandi banyarwanda benshi twafashe, kubera iki akeneye umwanya wo gukomeza kujya guta igihe ngo bavuze se? No, ise akwiye kuvugwa uko ari, nta n'uzanamuvuga neza rwose. Niba nacyo ategereje ntawe,
ahubwo ariho atuganisha ubundi ntabwo twebwe twari tuzi ko ahuriye na se, twari tuzi ko bahuje umubiri, ahubwo arimo aratujyana, sibyo, cyangwa arajyana abantu mu gutekereza ko afite resistance nk'iya se. Kubera iki? Ati ni ubumwe n'ubwiyunge ntihagire ubwo Sadati yavuze hejuru y'uko ngira nabwo arabwumva nabi, ntabwo ari njyewe udefinisa, ntabwo ari njyewe uvuga uburyo n'ubwiyunge n'inkingi zabyo na concept zazo, ariko niba numva ubumwe n'ubwiyunge, ubumwe n'ubwiyunge ni ubumwe bugamije kubaka sosiyete nyarwanda, kwivanamo amacakubiri kugira ngo abanyarwanda babe umwe, bahuze, bubake igihugu cyabo. Ariko ibyo ntabwo biza kubavanamo za nshingano ziri ku ruhande zo kureba abacyangiza, kandi bamwe mu bacyangiza Theo n'abacyangije harimo se. Reka turebe mu bundi buryo, kuko izo mpaka zakuruwe nuko Albert we yavuga ati data yakaje mu Rwanda nicyo gihugu cye kikamwakira. Ndabira mu buryo bubiri, ndashingira ku rugero rumwe experience dufite yuko Major Ntuyahaga Bernard yahamijwe ibyaha byo kwica abasirikare b'Ababiligi bari barinze Agathe Uwiringiyimana. Mbere yuko yicwa banje kwica abasirikare bamurindaga b'Ababiligi. Hari umuntu wo kwa Agathe warokotse, hari umuntu wo kwa Agathe warokotse ubwicanyi bwa Ntuyahaga? Ntawe. Ariko se ubu aramutse hari Ntuyahaga, ariko abana ba Agathe barokotse, Ntuyahaga yamwita iki? Yangusha ko abana ba Agathe barokotse babahana. Ubu se bita iki Ntuyahaga? So icyo nshaka kubariza, icyo nshaka kubaza ariko abanyamakuru n'umujya mubazwa, njye ntabwo ngomba kubaza. Okay. So icyo nshaka kubaza, ubwo abakumva bazakibaza, bazagisubiza. Yamijwe ibyaha n'igihugu cy'Ububirigi, arangije igihano cye cy'igifungo rero akatiwe, yoherezwa mu Rwanda, atuye i Kanombe. Urumva ko afite aho gutura kubera ko yaje gutuzwa mu gihugu cye. Ibyaha byaramuhamye, akora igifungo arakirangiza, ndetse ajya kuza mu Rwanda benshi bavuga bati agiye kwicwa, ariko nigeze kubona ibiganiro yatanze avuga ko abayeho neza mu Rwanda nta kibazo, ndetse abasha kuvuga n'abantu bahuriraga mu gisirikare kera, abo barwanaga ngo nabe inkotanyi igihe yari muri FAR, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ndanashingira ku muvugizi wa guverinoma wungirije ari mukuru arinda, mu kiganiro twagiranye ndanamubajije nti se bari abantu bafite uburenganzira bwo kuba mu Rwanda? Ati barabufite ariko si itegeko, ntabwo twabahatira ngo muze kuba mu Rwanda, ariko bo bikeneye nta muntu wababuza kuba mu Rwanda n'igihugu cyabo. Urabihuza gute no kuba umwana wa Anatole Nsengiyumva arivuga ati icyo nifuzaga no ko dataza kuba mu Rwanda n'icyo gihugu cye, ariko Sadati aravuga yuko ari umwanda udakwiye kuba hano na hamwe ku isi? Ni chantage. Iyo ni chantage, cyangwa hari n'abantu bavanga ibintu, iyo ni chantage. Ni nko kuvuga ngo umuntu yaragiye kuza mu Rwanda, none ntakije ko ari abantu batamwakiriye nk'amata y'abashyitsi. Ntabwo Sadati ari mu bantu binjiza mu Rwanda, wemera abantu ko binjira mu Rwanda cyangwa barusohokamo. None se we ko yavuze ko ari umwana w'umwanda, kuki atarayagiye, kuki yaje ahangaha? Iyi ni chantage. Kuza mu Rwanda nk'uko wabivuze, njyewe ntabwo simvugira, uravuga ibyo uvugira guverinoma, ibyo yakubwiye, iyo ni position ya guverinoma avugira. Ndavuga nk'umuturage ku giti cyanjye, nta commentaire nkora ku byo uvugira guverinoma yavuze, ko afite impamvu. Guverinoma ugira guverinoma, yes, ariko Abanyarwanda icyo guverinoma yacu, rega guverinoma ntabwo ari iyo, ntabwo guverinoma yiyobora y'ubwabo. Ariko nta nubwo njyewe ntabwo ndi muri parlement, nta nubwo ngenzura ibikorwa byayo, ngo wenda nze kuvuga ngo ibyo guverinoma yavuze nibyo cyangwa si byo, cyangwa yivugiye ntabwo ari byo. Njyewe ndavuga ibintu nk'umuntu ku giti cyanjye. Nshobora kugira amahirwe nkasanga wenda bisa n'ibyo itekereza, cyangwa nagira ibyago nkavuga ibidasa n'ibyitekereza. Ariko icyo nashatse kukubwira ni uko kuza mu Rwanda no gutura mu Rwanda bigenwa n'amategeko n'abayashyira mu bikorwa no kuhaba. Niyo mvuga ngo
umuvugizi wa guverinoma ibyo yarabikubwiye. Kuba rero byabangamirwa n'umuntu wagize icyo avuga cyangwa umuntu akavuga yuko kuba yabivuze bibangamiye ya gahunda nziza yaje nk'iyatangaga imigero z'abantu yahaga cyangwa n'abandi, ibyo ni urwitwazo. Usibye ko atanaje, ubundi se ataje byatwara iki Sadat? hanyuma aje bwo aje bwo byamutwara ataje, yabanza umbwire ataje ntacyo mbona byatwara Sadat, sibyo? Kuko nta nubwo u Rwanda choice ye ya mbere, rega ndavuga abo ngabo uvuga ntabwo choice yawe uzi ko hano uvuye Arusha, wa muhanda wose wa Arusha, wa Babati wa Singida ukaza ukinjira ahangaha za Kamuka, ushobora kuba ari urugendo rutamara amasaha 5 niba ari rwinshi ku modoka. Ku ndege yihuta ushobora kuba rutamara amasaha 2 cyangwa iminota n'imwe. Yego, imwe. None se bagiye kujya muri Niger ariko u Rwanda batarubona iruhande? Ntabwo barubaga. So ntuvuga ngo u Rwanda ntabwo ari choice yabo ya mbere. Kubera iki? Kubera ko atari rwo banyuzeho ko ari baturanye narwo. Utekereza ko ari kubera iki batarufata nka choice yabo ya mbere? Ni ubwoba ni iki? Ni za déchets nucléaires barushyizemo. Bega nibashaka bo bareke kubazo mu kubaha ikiremwa muntu n'umuntu n'ubudahangarwa bwe, ariko zo bazibye muri societe. Nacyo se kiraza kuba impaka. Ko za déchets nucléaires zo bashyize muri iki gihugu bakagisenya, abantu bakitwa Abahutu abandi bakitwa Abatutsi, ku manywa yo hanga abantu bagatema abandi n'intama n'ihene n'amatungo bagira protocole zo kuzibaga. Sibyo? Kubaga abantu gusenya igihugu, sibyo? Kubaga abantu gusenya igihugu kukiranura, iyo ntabwo ari déchets nucléaires? Ntabwo ariyo? Birenze déchets nucléaires, njye niko mbyumva. So ubwo rero umuntu ukoresha déchets nucléaires nashaka reka kuba déchets nucléaires azitwa iki? Tuzamwita se ko ari afite ikoranabuhanga, tuzamushakira iki? Ni iki tuzamwita kizatuma abantu bumva bageze mu comfort zone? Azitwa iki? Niba yarazanye genocide ari déchets nucléaires, niba yashyize mu bikorwa umugambi wo gukora genocide ari déchets nucléaires, niba yararinze leta yakoze genocide ikayitegura, niba yarakomeje ibikorwa rujya ahangaha dufite rega n'ubwo rwagira rega nkubaza, uribuka kandi bikurikije amategeko, uvuga ko umunyamategeko ntabwo ndi umunyamategeko, bavuze ko yemera. Uribuka abantu barashize hano haruguru bakaramira, abandi bo ku cyase Makamba urabibuka, n'abandi hirya no hino, ntabwo ari amategeko? Yego. Basaga ngo babiki ari amategeko yari ariho yashyizweho n'iriya leta. Bajya ngo nkubutse ko iriya leta y'aba genocideri ari yashyizeho amategeko yashingiyeho mu kurasa bakaramira. Yego, sibyo? amategeko kandi ibyaha icyo gihe yari ariko n'aya mbere ya jenoside. Yego. Yateganyaga yuko mu bihano byari biriho byemewe harimo n'igihano cy'urupfu. Muri filozofi yabo abashyizeho ariya mategeko bashakaga iki? Iyo warasaga umuntu wagira ngo biki? Ndabizi ko ntabwo uri bunsubiza. Ariko abatwumva abazabyibaza muri position zaho gusubiza. Ariko icyo nakubwiye ngo kandi bikurikije amategeko wavuze ntaza gukoresha ahantu haza kuvuga. Sibyo? Ariko igihugu cyiza kikarebera imbere kigashyira muri gahunda, kikareba ifite icyo gimaze kikabitekereza, kigakora imbaraga, kigafasha twese. Noneho twamara kumva tugeze ahantu duterereye, sibyo? Ugatangira kwibaza niba stati yahawe umujenosideri itahinduka, ugatangira kwibaza niba stati yahawe umujenosideri itaganirwaho, ugatangira kwibaza uburyo umujenosideri afatwa muri sosiyete yakorewe jenoside bitahinduka, ugatangira kwibaza niba umuntu wangije igihugu akagisenya kuri wa rwego akakirandura, ugize icyo amuvugaho aba adakoze igitangaza. Ko ntari numva campaign muri iki gihugu zikorwa n'abanyamakuru bagenzi bawe n'abandi
ngo bagende binjire mu miryango y'abantu bakoze genocide. ariko abanyamakuru ntabwo bakora kampeni ari rimwe. none se uvuze twebwe icyo dukora uyu munsi nakwakiriye utambutse ibitekerezo ariko sinshinzwe nta nubwo biri mu nshingano z'umunyamakuru. ntabwo mujya mukangurira abantu mu bikorwa byubaka igihugu bifitiye akamaro sosiyete. Sinavuga ngo oya ariko n'ubu hari ibyo ndi muri awareness. So awareness iyo nguhaye ijambo uguhaye umwanya ukatangaza icyo ushaka gutangaza urangije umurimo wawe. Yego ariko kumbwira ngo nze ngihagararemo. Yego hari ihame tugira rivuga ngo umunyamakuru agomba gutandukanya inkuru n'ibitekerezo bye bwite. Yego nibyo umunyamwuga wose niko bumeze. Niyo mpamvu nakubwiye ngo uyu munsi ngiye turimo tuganira ntabwo nigeze ngana nawe nk'umunyamwuga amategeko. Yego oya uri umuturage tutibuka n'icyo amategeko nushaka kubivaneho. Ni umuturage ninjya mu mwuga wanjye mfite uko nzitwara nk'umunyamwuga. Uzanaza hano wambaye toje. Nzaza nambaye toje kandi nzaba mfite ibyo nshobora nemeye kuvuga n'ibyo ntashobora kuvuga n'igihe ntabivugira ndabyumva ibyo turabyumva. Ariko uyu munsi ngiye icyo tuba tuganira nakubwiraga ngo campaign cyangwa nishaka bikorwa n'abandi ariko sinari numva umuntu ni bake sindabyumva wenda haracyari kare nzabumva. Umuntu uhaguruka abantu bo mu miryango y'abantu bakoze genocide ngo bahaguruke bayamagane. Ariko nge ndabyumva abantu numva uze guhumbira rero niba ubyumva cyangwa uzambariza abandi niba wumva iyo mpamvu kandi ashobora kuba ari ikibazo. Abantu numva abantu bakoreye genocide, numva abantu bayihagaritse, numva n'abantu barokoye abandi bayirwanyije. Abo bandi bari he? Icyo nshaka kukubwira ubwo ni ukutabumva ariko ngenzi ko bikorwa sawa ariko njye sinabumva. Ndashaka kubyumva niba binahari ntibihari ku kigero gihagije. Ubwo ndanisho urumva ikigero gihagije bitaragera kuri bose. Niyo mpamvu noneho rero niba abantu bataratera n'intambwe yo kuyamagana ngo bamagana bo mu miryango yabo bayikoze ngo basabe n'imbabazi sibyo kuko bo batayemera batandukanye n'abandi. Uyu munsi umuntu wagize icyo avuga ko uvuga uyu munsi umuntu wagize icyo avuga wagize icyo akomozaho kuri abo bantu niba abantu batangiye kubwira ngo musaba imbabazi. Nizere ko ntaza kuva aha ngaha nanjye hari abambwira ngo nzisabe. Urumva ushaka kukubwira urumva ngo musaba imbabazi. So icyo nakubwiraga information hari umuryango witwa Rwanda Prisons Fellowship. Yes. So wahuje abakoze genocide n'abayikorewe ku buryo n'abamejwe ibyaha bakatiwe na burundu bivuga ngo yarabahuzaga ngo bagire bate urabahuza ngo bakore iki? So barakanguriye babigishije ibyiza. Kuki babahuza? Ntabwo umuntu uri muri gereza azajya kureba uwo yiciye irwamagana afungiye mageragere ariko barababazaga ese byibuze icyaha wafungiye wakatiwe urabizi ko wagikoze uzi ntabwo babahatiye kubahuza. Icyo ndavuga abarokotse genocide babajyanaga muri gereza gukora miki? Ntabwo babajyanye muri gereza ahubwo abakoze genocide babyemera ku bushake bwabo bafite umutima wo kwicuza bagiye babajyana mu miryango bakoresha genocide bakajya kubasaba imbabazi. Icyo nacyumvise iyi aspect ndayivuze ko ikorwa ahubwo ngiye icyo ndiho nibaza umuntu utarakoze genocide utarayikoze nanashima kuba atarayikoze utaragize iyo choice sibyo. uyu munsi uyu muntu ni neutral cyangwa nawe ashobora kugira icyo avuga kuwamagana ko bayikoze. Njye nabo numva bafashe aba ni bavugaga abo numva bafashe abantu batakoze genocide ariko babona ingaruka abayikoze yagize kuri society ndetse n'abayikorewe sibyo. Umva bakora iki? Njye numva nabo bakwiye kugira uruhare rurenze urwo bagira. Bakabikora nka gute? Yaba ari inyego ndende ariko nibura njyewe nkumva uyu munsi hari umwana uhaguruka ngo w'urugero ariko ngenzi ko bikorwa. Reka nkubwire nyine urugero rw'umuntu uzwi yitwa Neri
Mukazayire yahoze akora mu biro bya perezida wa repubulika, yego yigeze gutanga ubuhamya no kuri UN cyari igihe cyo kwibuka ngira ngo bishaka ari nka 2010 yamagana ibikorwa bya nyina. So nyina niwe nyina akatiye burundu, uwo ni muzima rwose. nyina umuhaye umuntu uhari uri mu buyobozi ngira ngo mu bintu bya ari ikindi kigayobora so sinibuka neza izina ariko naza kukibwira mu kanya, ariko yamaganaga ibikorwa bya nyina, afungiye jenoside, nyina yakoze jenoside, yaranakatiwe, yanavuga uburyo ibyo bitamubujije uzamwakire rwose, musabire umwanya, uzamwakire umuhe ijambo, kubera yuko uwo muntu kuri njyewe uwo muntu kuri njyewe uko njye mbitekereza ni igisubizo kuri sosiyete. Ariko umuntu nguhaye ntabwo ari umuntu rukumbi muri iki gihugu, ni urugero nguhaye, waduha Imana bakaba benshi, kubera yuko utabazi nibyo muvuga. Impamvu nguhaye urugero rw'uwo nuko numva ari umuntu ufite umuntu nguhaye uri easily verifiable, can verify easily. Urugero rwiza, uwo muntu mbona akwiye kubera urugero abandi benshi, niba ari n'ibikorwa bigakomeza, ahubwo abantu ntibagire ipfunwe ry'uko bakomoka mu miryango yakoze genocide, kuko sibo bayikoze nk'uko wahoze ubivuga, nabo ntibari bananiwe no kwikora, sibyo? Kubera ko aho yakorerwaga byari free, umuntu wese washakaga kuyikora yarayikora, ntibyari free gusa, ahubwo byari ibintu byiza, byari motivated, byari gukora, byari ibintu byo gukora, byari ibintu biterwa inkunga, byari ibintu bishyigikiwe binashimirwa, ahubwo utanabikoze akabigana. Kuba atarabikoze gusa ubutumwa ko umuntu umwe mu bantu tuvuga umuvandimwe w'abantu 5 barakoze jenoside wahari ntayikore, ubwabyo ntabwo byitangira ubutumwa, ni ubutumwa, ariko ntakwiye guhagarariraho, kuko nahagarariraho azumva yuko ibyo bintu bihagije, sibyo? Atangiye no gusiga yibaza nka bya bindi bya Rubera, avuga ati ni gute ngewe nagiye muri RDF nkarwana, uyu munsi papa bakamutuka so ubwo buryo bivuzemo, ariko ni nkaho utashaka kuvuga ati ngewe dore ni interpretation umunyarwanda w'icyitegererezo, ndetse si n'umunyarwanda unasanzwe, ni interpretation yawe yabaye n'ingabo y'igihugu, avuga ati ngewe ko nabaye ingabo y'igihugu, nyuma yo kuba ingabo y'igihugu ikindi nako hari ikindi kirenze iki giciro, no kuba muri RDF abeza kuvana ni interpretation yawe, niko mbyumva jewe ni nayo mpamvu ninga yabivuze mu bunyamwuga bwanjye n'amahame nyemera yuko umuntu twatumiye mba nta ibitekerezo bye bitandukanye n'ibyo nanjye bivuze si wowe, dore n'iki kibazo si wowe, ninjye bivuze si wowe, navuze ngo na opinion yanjye still si wowe, ninjye wabivuze, navuga ngo niba yarakubwiye ko yabaye umusirikare, sibyo? Ntakubwire gusa ko ari umuhungu wa Nsengiyumva Anatole, bifite icyo bivuze mu cyo ashaka kubwira abantu, kuko ashaka kubwira kimwe nibyo yavuga, ariko yabikubwiye bibiri rero, impamvu yabihuza gato, mbese nawe yabihuza ati ashima uburyo yari positive ku rwanjye ruhande, mbona yari positive kuko yavugaga yuko ntabigeze amuvangura, yabihuza gate, abihuza ate? Icyo abihurizaho ahuza ate kuba ise bamwise déchet nucléaire no kuba yari umusirikare wa RDF, suko kimwe kigomba guhagarika gucecekesha ikindi? Ntabwo abivuga nkawe nkariwe, ahubwo avuga ko ari umwana w'umujenosideri, arabyemera, yego, ariko agashima leta ko itigeze imuvangura, ko yagiye mu gisirikare cya RDF, nanjye ndayibishimira rwose, ko yagiye ntiyitwa umwana w'interahamwe, ni nacyo kinyuranyo, ni nacyo kitandukanya niyakoze genocide. Yes, ko yagiye mu gisirikare aho bakoranaga ntawe mwishishaga, ko yumvaga yuko areba inyungu z'igihugu atari kureba, ndetse n'icyo gihe kuva n'icyo gihe se anabura nta makuru ya se, yavuga ngo se ntago bindeba, ibyo data yakoze inkiko zirahari sigomba kubimubaza. Abigarutsemo aje kubikoramo iki? Niba twaramusabye ikiganiro genge icyo nshatse kuvuga ni inama namugiraga, ni inama mvuga, nashaka azayikurikirana cyangwa areke kuyikurikirana, bizamugora rwose, sibyo? Kuzagera ku mitima y'abanyarwanda benshi bakoreye genocide cyangwa bayirwanya, sibyo? Ko
bazafata Nsengiyumva na Tora cyangwa n'abandi bameze nkawe sibyo afite ari hakazi kenshi sibyo kuko bazamufata nk'umuntu wagize nk'ingabo yagize icyamarira iki gihugu ariko uko iyo ni urumva kubera yuko niko bibona kubera yuko nje niko mbibona kubera yuko n'ibyo avuga yakoze muri RDF sibyo ntabwo nzi ibikorwa bwe n'ibigwi byo muri RDF byakoraga ntabwo mbizi ariko ibyo yakoze RDF ntabwo igira ibigwi nta muntu ugira ibigwi muri RDF simbizi no ndakubwira uko imiterere uko mbizi ngiye ntabwo igisirikare cy'u Rwanda RDF singisobanukiwe I'm not an expert ariko igisirikare cy'u Rwanda uko gikora sinjyamo n'abashyira imbere ibigwi by'umuntu so bashyira ibigwi imbere bya institution ariko babihari byo byose umuntu hari uruhare agira sibyo wenda urwo ruhare akarurwa institution ariko navugaga ngo niyo ibyo bigwi bye twaba tutabizi sibyo ntabwo ari ibigwi byahagaritse genocide umuntu wagiyeyo aba umusirikare nk'abandi akora ibyo bamubwiye aranishyurwa n'ubu leta itaranamwambuye ese numvise ariko ntabwo biza guhindura ese ntabwo wemera ko harabahagaze jenoside yego ndabemera ariko hatarimo kuko numvise yagiye mu gisirikare mu cyangwa kabiri ntabwo ndasoza ikibazo cyanjye ntabwo wemera ko harabahagaritse jenoside bagize neza bahagarika jenoside bagize uruhare mu guhagarika jenoside ariko nyuma babaye ibigwari iyo n'indi debate ariko urabyemera ko bahari ariko ntabwo bakoze genocide so imaze ko turi ya genocide cyo nakubwira no gushaka kwamura credit ntabwo namwambuye credit so yabaye umusirikare niba yarabonye ranka ntabwo namudemotinze abaye muhabazi cyo bayimuhereye ariko nakubwiye ngo back to nitugaruka kuri topic kubyo turi ndashaka kubwira yuko nta contribution ye mbona mu guhagarika genocide icyambere ntabwo bizi ko kwibora ari urugendo reka nikubwire ibyo n'ibindi nakubwiye genocide igihugu kirakomeza cyubakwa ariko nashaka kukubwira ngo rega ikibazo isi afitanye na sosiyete nyarwanda ni genocide sibyo ntabwo ari kuzana amazi n'amashanyarazi cyangwa imihanda sibyo ntabwo ari cyo kibazo ikibazo afite ni uko isi yarimbuye abantu abaziza gusa ko yagize abaziza ko abatutsi uzuza ko mine rouge n'ahandi hatandukanye sibyo nicyo kibazo afitanye n'abo bantu babo niyo mpamvu nakubwira ngo kubera ko atazagisubirisha ikintu icyo ari cyo cyose sibyo kubera indi mirimo azakora we nakora ibye ibyasabirekere ku ruhande cyangwa se ahitemo njye ndakubwiye my opinion ahitemo sibyo noneho atangire gusobanura ibigwi byase niba bihari kuko ibigwi byase ibyo twamenye so abadukurikira ndabajye no kureba icyo kiganiro nabaragiye ntaza kugira amarangamutima ashyira mu iki kiganiro barebe ese Uwimana Albert agaragaza ate ise kuko ntabwo uko twaganiriye ntagaragaza se nk'intwari yemera ndetse ko se ari umujenosideri agaragaza ko se akwiye kugerwa ko ari umujenosideri agaragaza ariko ko se warangije igihano yakaje mu Rwanda akanaganira nawe akamuha n'ubuhamya bw'igihugu cyagezeho n'igihugu yarabayemo umusirikare akabura ingabo mu cyahoze ari perefegitura ya Gisenyi aho gitandukanye n'igihugu dufite uyu munsi sinakiza rero ko ari kudefanda ari kuvuga ibigwi bya se kuko avuga ibigwi bya se ntabwo amubwira ngo uzaze nkubwire igihugu turimo ubu ngubu ukuntu kimeze nuko cyamfashe ariko afitanye ikibazo n'abafata se uko atamufa uko abantu banyuranyije n'uburyo bafata se yego nicyo kibazo afite icyo nazo nkubwira nabwo rero reka wenda kugira ngo utaza kubitindamo cyane niba ari cyo kibazo dusoze gato kuri iyo ngingo ntabwo nanze yuko umujenosideri adatura mu Rwanda kuko nubwo ubasha ntabwo mfite n'amategeko ntabyemera sibyo ubuze ubivuga abajenosideri bivuga umuntu wakoze jenoside kandi nubwo yarangije ibihano bakaba batakiri muri gereza ubwo abakora ubushakashatsi bazadushakira irindi zina tuzakomeza twita abajenoside kuko
bakoze jenoside. yego Yego. ijambo rwose bizava. Albert yemera aremera ko ari ni umujenoside qualificatif nziza, ni ikintu cyiza. ntabwo rihagije hari aho ryanditse ku buryo ntawavuga irindi uko ryumva. oya ariko jenoside nicyo cyaha yahamijwe. ndavuga kuba umuntu yitwa umujenosideri hari aho byanditse ku buryo nta wundi muntu yagira ubundi buryo amwita cyangwa amwumva, sibyo, atabangamiye n'izindi gahunda nziza zawe. bigaragaza umugambi wa jenoside harimo ikintu bitaga dezimanization, kwambura umuntu ubumuntu. Yego, muri stages za genocide. Yego, mu kuyitegura aho ubanza umuntu ukamwambura, uriya si umuntu, ni inyenzi, uriya muntu ni agasimba, ntabwo ari umuntu. Yego, ntabwo ushobora kumva ko kwita umuntu umwanda byo byaba dezimanization. biratandukanye. biranatandukanye, nibyo nahoze mvuga ko ari chantage, ni blackmail, mu buryo bwo gusilencinga abantu, ni technique, ni igerageza, sibyo, ni igerageza. ntekereza ko icyo ushobora kuba ari n'igitekerezo kigari gifite n'abandi bakijya inyuma cyangwa bazagikomeza, kandi ibi bihuje n'ibindi urabibona, sibyo, ntaza kugarukamo. ntigerageza ni ukuvuga ngo se aba bantu niba rigerageza niyibagiza, sibyo, aba bantu dufashwe dute, ni test. urumva uyu munsi umujenosideri yarafashwa ate muri sosiyete yakozemo jenoside, yumvikana ate? urumva ibyo ushaka kukubwira. naho ibindi bavugaga by'uko bya dezimanization, bya symbolisation, za stages zose zigenda zivuga uko kugira ngo uganishe abantu, iyo ni public incitement, bifite umugambi, sibyo. ibyo bifite umugambi wo kugira ngo mfate Theo, mwite inzoka, mwite imbeba, mutesha agaciro, nzageraho nawe mutandukanye n'abandi. Dezimanization, symbolisation, identification n'izindi stages zigera hafi kuri 7 nizo ngarukaho. ibyo habagamijwe gukora genocide, sibyo. ariko kuvuga ubusembwa bw'umuntu muri sosiyete wayihemukiye, urumva n'amabanki amanika zabihemu, niba banki zimanika zabihemu bambuye amafaranga, sibyo, abantu bakatiwe ibyaha bikomeye byangiza sosiyete, sibyo, bafite ubusembwa bwemewe n'amategeko, bafite ingaruka zihari zumvikana na nyuma y'imyaka 27 bangije iki gihugu, batuma budget yacyo ijya mu bikorwa bijya kuri ibyo bintu, sibyo. ubuse ugiye mu bihugu bidukikije n'ibindi bihugu bitabayemo genocide n'iby'iburayi, uzasanga hari imbaraga zihari nk'izigana kuri genocide, ntazo. uzasanga bafite nabo za ngorane zindi zo guteza imbere abaturage babo. uyu munsi twagombye kuba dufite igihugu gitekanye kurushaho, kidafite ibibazo, nuko ari igihugu nyine gifite uburyo cyakozwe kishyirwamo imbaraga kikagera ahangaha. ni y'Imana y'u Rwanda igatahirwana. ariko genocide ni umutwaro ukomeye ku gihugu, ni umutwaro ukomeye ku isi, kandi abantu mbona bakwiye kwikorera umutwaro kuko bayikoreje abandi ntabayikoze, abakwiye kubyihanganira n'ababakomokamo. igisubizo nabo baragifite, nkuko bayamagana bakamagana bayikoze, tukibakira igihugu. ariko ntibakwiye gukomeza kutwigisha uko tuzabafata. urumva uko abangabo batakoze jenoside tubafata nk'abavandimwe, nk'abanyarwanda, n'abanyarwanda. njye niko mbafata, niko njye ndumva. abayikoze ntabwo bemera ko ari abanyarwanda, abayikoze ntabwo ari abanyarwanda, abanyarwanda babi, nongeraho babi. abandi banyarwanda babi batayikoze. babi gute? biterwa n'ubivuga, kuko biterwa n'aho bivugira. abanyarwanda babi, hari abandi banyarwanda uzi, sibyo, bashenye u Rwanda nk'abakoze genocide n'ingengabitekerezo yabo. hari abandi bahe uwafashe wariye amafaranga y'uwacitse ku icumu rya jenoside utishoboye, azi ibyamubayeho, azi ibibazo arimo, akanyereza amafaranga agomba kumurengera. uwo ni umunyarwanda mwiza. ni victime. icyo gikorwa cyishe miliyoni y'abanyarwanda mu mezi 3. hanyuma se ntuzi ko icyo gikorwa cyishe miliyoni y'abanyarwanda 3 miliyoni. ariko icyo nikubwira, icyo gikorwa cyagize imfubyi n'abapfakazi. icyo nikubwira sinabishimye, nawe nicugaye, twese ntikubishimira. icyo nikubwira ndi kuvuga ni uko mu banyarwanda babi
nituza kuvuga ngo niba ariya gusa hari iyo tuza kuba ntabwo aricyo twavuze si cyo twavuze ariko ngiye gukora urutonde rw'abanyarwanda babi ndamutse ndukoze bahemukiye iki gihugu bakagisenya bagasenya imitima bagasenya umwanya bagaha akazi iki gihugu n'abakiyobora n'abakireberera bakabaha akazi kenshi nahera ku bakoze genocide ngiye kuvuga abanyarwanda babi ni abakwirakwiza iyo ngengabitekerezo ngiye kuvuga abanyarwanda babi ni abahakanya n'abapfobya genocide sinavuze ko urwo rutonde rurangiye abandi bazakomeza urwabo ariko ngewe mukere undi muntu munkarifiye yego umuntu washyizwe ku rutonde akambika umudari wo guhagaritse genocide ari umusirikare mu ngabo za RPF hanyuma ubu akaba ahari hanze avuga ati genocide yari n'umugambi wateguwe na FPR n'umunyarwanda mwiza uwo muri bya byiciro navuze ntawe wumvisemo kuko reka mbwire yuko nakubwiye yuko bimwe mu bikorwa bikurikira genocide urabizi byaravuzwe ngira ngo genocide ni concept imaze mu Rwanda hafi imyaka 24 n'abashakashatsi bayivugaho byaba ari ibintu bihariye byazanavugwa ukwabyo mu gihe cyabyo ariko bimwe mu bikurikira genocide harimo kuyihakana no kuyipfobya so kuyihakana rero uhakana genocide harimo no kuvuga ukuri kunyuranye no kwabaye kuri genocide sibyo waba bikora uwo ari we wese rero banyujeje ahubwo reka impamvu zaje zimutera uwo ari we wese namujyanye muri bya byiciro sibyo iki kiganiro twakoranye hari abantu bagikurikiye bari kumva ibyo twaganiriye byinshi nagiye nkubaza cyangwa se byinshi twagiye tujyaho impaka nagira ngo buri wese arusheho kumva cyangwa se gusobanukirwa ibyo turi kuganira nacyo biba nagira ngo nabo tubahe umwanya baraza kuduha ibitekerezo muri commentaire batubwire ariko gusa si honyine dutanga ibitekerezo ushobora no kuvuga uti kamere y'ukwezi TV nshobora kwitangiraho ibitekerezo nanjye nkavuga uko mbyumva ni ukuri abantu bose tubaha ikaze tugira n'impungenge z'uko kwakira uyu munsi umuntu uvuga A ejo uzakira uvuga B ejo undi uvuga C buri mwanya agenda kwitiranya n'uwo yakira cyangwa ibitekerezo bye ni uburenganzira bwe kumfata akamfata yuko ntekereza nk'akana twaganiriye cyangwa nk'akana ariko icyo nakubwira nuko nawe nuzana ibitekerezo byawe nuzuza uje gutukana nabyo nzakubwira nti uzagenda ubyandike muri cya gitabo hari igitutsi ugeze wumvamo nibyo nakubwiye ni twarabezwe nta gitutsi ariko nuza uje gutukana nzakubwira nti genda ntabwo ariko nuza uje kugaragaza uko wumva ibintu uzaba umwanya ku kwezi nta mpamvu rwose hanyuma kuri Maître Janvier Bayingana twaganiriye uyu munsi kamete twagiye tukagira kareke kandi kari akantu karakomeye ubutaha tuzaganira hariho ku zindi ngingo niba ushaka kuvuga ikiwenda twaganira ibintu byinshi tugiye tuganira bwakira bugacya abantu batwumvise no baraduha ibitekerezo navuga nti iki umunsi twagicumbika n'abantu bakaduha inyunganizi n'ibitekerezo ariko ibiganiro byacu bitaha ntekereza ko nta ruzancikira nimero ntabwo nzayisiba amametre nitujya mu buryo buri technique uzaba uri metre nzaba ndi metre kandi tuzavuga amategeko nta n'ingingo y'amategeko yigeze mu mvugo reka ndabikira abantu ikiganiro kizakurikira iki ngiki kizagenana na Maître Janvier Bayingana nshaka ko kizaba kivuga hari ikintu ngiye ntigeze nsobanukirwa abantu nk'aba Jean Kambanda wari premier ministre mu gihe cya genocide wasimbuye hagati Uwiringiyimana ugiye kureba ibihano bagiye bahabwa ukareba n'umuntu n'abaruharwa dufite mu miryango mu giturage ibihano bahawe tugira ubwoba kuvuga ngo ni gute umuntu uvuga ngo ni mu cyongereza avuga ngo ni mastermind umuntu wateguye genocide akaba muri ruharwa ahabwa imyaka 20, 25, 35 icyo gihe igihano cy'urupfu kimaze kuvaho igihano gikuru twadufite mu Rwanda cyari burundu y'umwihariko hanyuma umuturage yishishikarijwe nawe muyobozi agahabwa burundu y'umwihariko
ahubwo uzanibaza impamvu icyo uvuga nicyo uzibaza impamvu umuntu wateguye genocide akayishishikariza abantu akanayibahatira sibyo uyu munsi ariwe muntu urangiza igihano sibyo imiryango mpuzamahanga nakubwiye nyine byibaze bakamusabira urangiza igihano agasabirwa stati speciale agakorerwa amasezerano akimurwa akaba relocated ni ukuvuga ngo urwego rwamufunze nirwo rwamuhamije icyaha sibyo ni ukuvuga ngo nirwo ruzi ububi bwe kurusha abandi bantu ni narwo ruzi ko yarangije igihano noneho aho kugira ngo atahe mu gihugu cye nka bya bindi wahoze uvuga atahe mu gihugu cye kiri iruhande rwe ntacyo byasabaga bazigira Nyirazuba rero n'abandi twese twahuriraga mu mujyi wa Arusha dutambuka tugenda nk'uko njye nawe turi kumwe n'abandi nta muntu nari numva wigeze bariya bose wahojeje umutekano wajya muri polisi yarangiza noneho iyo budget reka tujye kuvugaho byinshi tuzabivugaho tugiye mu bisobanuro bya jenoside baratubwira mu gifaransa ngo c'est une crime de l'État ni icyaha gikorwa na leta mu yandi magambo jenoside ntishoboka leta itabigizemo uruhare ubutegetsi butabishaka nta gihugu cyabamo jenoside ariko njye ntabwo byemera ntabwo mbyemera nuko mu Rwanda ariko byagenze aho bitagenze gutya nuko mu Rwanda ku banazi ariko byagenze se ariko mvise ushaka kukubwira ku banazi mu Rwanda urangwa ku banazi jenoside yakorewe abayahudi ntabwo Hitler yarabikiye reka tujye mu gisobanuro cya jenoside mu Rwanda nyine kubera ko leta yateguwe ikanakorwa ari yateguye igakora na genocide yifashishije n'abandi banyarwanda bafite imitekerereze nk'iyayo erega ikintu abantu bakwiye gukora mu mitwe y'abantu ni imitekerereze yabo kubera iki abanyarwanda miliyoni imwe bicwa mu mezi 3 kandi uyu munsi leta yirirwa ikangurira abantu kujya kwikingiza n'inkingo ntibyihute kuri iyo speed n'izindi gahunda za leta ariko speed uyu munsi ni ibintu bingahe gahunda za leta idukangurira gukora ntitubikore cyangwa ntitubikore mu buryo bw'kamere muntu umuntu atinya ikintu kimubwira ngo niba udakoze iki urapfuye sibyo niba udakoze iki kakubayeho ugiye ukareba RTRM ko yavugaga ko batinda kwikingiza covid ntabwo bazi ko yica iyi debate ntabwo turi bigemo ariko icyo nayivugana n'umuganga kuko tubigiyemo ntabwo leta ibakanguriye tubigiyemo covid kugeza ubu kamivuga mu rwego rutari rw'u Rwanda covid ifite ibintu byinshi bigamije aje kamubaza ibibazo 20 kuri covid ntabwo abona muwatsi nzakurikira ikiganiro cye urumva reka reka musimbuke umuyobozi wa OMS WHO ama interview nibazo byose bamubaza abona sheki buri gihe yaratangiye agapfukamunwa n'akabaganga munyamerika mukirinde ejo ratubwira ati mukafate urukingo nakusemera abantu inkingo ziri gutangwa ntageragezwa ejo ati nyamerika abantu mwikingiza ibya covid ibyo twivugiye katubisoreza yego ariko icyo nashaka kukubwira yuko ngira ngo naho tubivanye nuko nagukuruye nkakujyana ahandi ariko nashaka kuguha urugero yuko abanyarwanda muri kamere yacu kuva kera abanyarwanda niba ari defone bari karite ntabwo mbizi abanyarwanda nibo baturage ba mbere nabonye ku isi mu bihugu byose nabonye bumvira ubuyobozi bivuga ngo ni nabo baturage byoroshye ko ubuyobozi bwashyiramo ikintu cyiza bakagikora cyangwa ikibi n'ikibi bakagikora abanyarwanda turumvira umuntu utazi uburyo abanyarwanda twumvira azagende ajye mu bindi bihugu rero naho navugaga ko wavuga ko genocide ari crime d'etat nkakubwira mu circonstances zimwe yego ariko umuntu wese wakora genocide ikamukundira akabasha kuyikora aya matsinda arinzwe n'amasezerano mpuzamahanga ugategura genocide uri mu gihugu kigendera ku mategeko gifite inzego z'umutekano n'iz'ubugenzacyaha ukayishyira mu bikorwa leta itabishaka bishoboka
reka tuzabivugaho iki gitabo none se igihugu abantu baramutse bishwe bahora bazirwa ubwenegihugu bwabo igihugu gishobora gutera ikindi kikica abaturage bacyo kibahoye gusa ko ari nationality rega jenoside ntabwo bivuga ubwoko gusa nuko mu Rwanda abantu bishwe kubera ubwoko hari n'abazira amadini hari n'abazira n'ibindi leta rero y'igihugu kimwe ishobora kugira ubushake cyangwa ubundi ikaba yasenya ikindi gihugu cyo gusobanura kuri icyo kiganiro tuzakora tekinikari tuzabisobanura n'ibyo amategeko ateganya uyu munsi bishaka kwambara metere kandi wayiyambuye nta nubwo rwose nigira nta kazi ugira rwose uyu munsi twavuze ku bintu bibiri gusa twavugaga ni peer perception ni imyumvire bitavuga necessarily kuba n'imyumvire yanjye yego biratandukanye iyo navuze ngo uyu munsi rega dushaka iyawe gusa nazana abantu twaganiraga tukabiganira exactly ariko dushaka ibintu ariko twibazaga uyu munsi hari ibitekerezo bivuga ngo abantu bakoze genocide ni abantu babi ni ikibazo muri societe ni ikibazo uyu munsi hakaba ibindi bitekerezo bivuga ngo abo bantu ni abantu ubwo nibongera ngo Robert ahagarariye abandi bahagarariye Sadat Robert banza yarakurakaje ntabwo yandakaje ngewe n'ukuntu namubonye nabonye ari n'umuhungu mwiza nkurikije uburyo kumuvugamo ababare niba dukurikiye ntabwo ukuri kumudekrive siko ngi kiganiro twavuganye mubonye kuko nanakunze ikintu ngewe ikintu ngikunze ngivugiraho nanakunze ikintu cyuko ntabwo ari umuheza nguni akubwira ati data ni umu genocidaire ndetse nanababazwa n'abantu bakomoka mu miryango ubundi se yavuga icyo atari icyo nicyo ndi kubwira ndavuga hari ikindi se yavuga rega ntabwo ari we ariko hari abanga kubyemera ari byo gute se hari abanga kubyemera ari byo ariko ntibivanaho navuga ngo icyemeje ko se amba Robert amba Amini Theo icyemeje yuko Nsenyumva na Tore ari umugenocide ntabwo ari umuhungu wa Robert sibyo ni inkiko zabimwemeje niyo mpamvu nabubwira ngo abyemera atabyemera sibyo ni byiza kuba byemera sibyo ariko icyo nsaba Robert nta nubwo yankomereke nta n'ikibazo nagize ahubwo nyewe nagize impungenge kandi n'ubu ndazifite yuko hari abantu bafite ibitekerezo byo kumva yuko nyuma ya genocide hari indi debate hari n'ibikeneye kugoragozwa ahubwo genocide ni nk'umuriro y'ihunge niba waragize amahirwe ntuyikore y'ihunge ujya kuyisobanura no kwihagararaho no kudefendinga ibintu bitari defendable reka duharire abandi bantu mu bitekerezo ndetse n'inyunganizi batubwiye nabo ko babyumva haba muri commentaire cyangwa se nuzampamagara nimero yanjye biri munsi ya buri kiganiro ushaka kumamagara ukambwira uti nanjye ibi byumva gutya n'ingingo yose umva ko twaganiraho twebwe tubaha ikaze turaba liberale mu muco wacu ndetse no mu bunyamwuga bwacu niko itangazamakuru ubundi rigomba gukora ntabwo guheza inguni si ibintu byacu ibihe byiza Janvier Bayingana metere nishyize entre parenthèse turabashimiye natwe kandi by'umwihariko dushimiye ababumva twe niko tubibona ariko umuco wo kwemera akabantu kariko babibona mu Rwanda baracyari hasi twe niko tubibona twe niko tubyumva nta muntu twibasiye nta n'uwo tuzibasira no kuba uyu munsi twavuza Robert cyangwa Sadat ni uko ari bo bagize icyo babivugaho icyo twavuze ibitekerezo ntituvuga ku bantu kandi turashimira yuko Robert nk'uko wabivuze hari ibintu byiza yavuze hari umurongo mwiza yavuze ariko numva akwiye kubivuga byiza byose okay. Wakoze